عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، iyi ni iyindi video dukoze, ubwo ni ku nshuro ya gatatu kubera yuko iri somo rya 17 twari tumaze kurikorera amasomo abiri. Hari video ya mbere yasobanuraga isomo uko risomwa, uko abantu bagomba kurisoma. Hari na video ya kabiri twakoze ya revision, noneho aho twasomaga buri kintu cyose muri iri somo rya 17 hose, ubwo isomo ryose twararisomye. Iyi yindi rero tugiye gukora ni yibafasha kukuba mwakora attention ahantu hamwe na hamwe hakunze kugorana muri iri somo rya 10, muri iri somo rya 17 ari ryo rya nyuma. Ubwo ngubwo inshallah taala nibyo tugiye kuvugaho, dusaba buri muntu wese yuko iyi video yayiha umwanya agakurikira inshallah, wenda hari igihe yaza gukuramo ikimugirira akamaro. Barakallahu fikum. Nkuko rero twari tubibabwiye, tugiye kugerageza kugira bimwe tubereka byibuze umuntu waba uri gusomera isomo agomba kwitondera kugira ngo adakora amakosa menshi. Ubwo ngubwo impamvu dukora ibi ngibi ni uko wenda kumviriza abanyeshuri barimo barasoma hari amwe mu makosa usanga bagiye bahuriyeho. Inshallah taala rero nibyo cyangwa se hamwe bagiye basoma bikabagora, nibyo dushaka kubagaragariza kugira ngo buri wese ahitondere ashyiremo imbaraga. Iyi video iraza gusimbura imyitozo twajyaga dukora buri munsi nimugoroba, kubera yuko inshallah taala ibyo twari kubabaza bimwe tugiye kubibasomera hano. Ubwo ngubwo buri muntu wese arasabwa kuza kureba ino video inshallah taala, kandi iraza kumufasha biiznillah. Duhereye ku mutwe w'isomo rya nyuma, hano turasoma ngo ad-darsul akhir. Ntabwo hari abagenda bavuga ngo ad-darsul akhiri, ukumva ntabwo ari ad-darsul akhir, ad-darsul akhir, isomo rya nyuma. Iyi kha ni kha kasra ya sukun, ugurakurura akhir. Uvuze ngo akhir waba ukuruye iriya hamza, kandi ntabwo igize gute, ntabwo ikuruye. Rero turavuga ngo ad-darsul akhir. Tadribatun ala ma sabaq. Ahangaha gusoma ni ibisanzwe, jazaan, jim fatha ja, za fatha alif mad, za alif mad twatangiye ku isomo rya 9 tuyibona gukomeza. No kuvuga ngo alif iriho madda, yaba ari alif ntoya nkaka ngaka cyangwa se alif nini, icyo gihe tuvuga alif madda. Uvuga alif madda, alif madda. Madda ni akangaka kari hejuru kameze nk'umunyorogoto. Turavuga ngo ni alif madda, alif madda. Nubona alif iriho madda, iriho aka kantu hejuru, ujye uvuga ngo ni alif madda, yaba ari ntoya cyangwa se yaba ari nini. Kuko hano hari aho ujya kumva ukavuze, umuntu aravuze ngo lam fatha alif saghira madda, ntabwo ari alif saghira madda, uvuga alif madda, khalas bikaba birarangiye. Sawa. Nubona ukabona ya iriho iki, iriho madda, yaba ari ya ntoya cyangwa se nini, uzavuge ngo ni ya madda, sibyo? Uzavuga ya madda. Reka turebe hano mu isomo rya nyuma nimba ari aho twabona ya iriho madda. Hano ndabona ntaye ndi kubona. Katurebe mu isomo rya 16. Dore aho tubonye wawu, nunabona wawu n'ubundi iriho madda uzavuga wawu madda, sibyo? Katurebe aho twabona ya iriho madda, tukaba tuvuga ngo iki, tukavuga ya madda, ya madda. Hano ku isomo rya 11 hano fa kasra ya mad fi. Nubona fa ya iriho madda uzajya uvuga uti iyi ni ya madda. So ako ni akambere mugomba kwitaho. Igihe ubonye alif iriho madda uzajya uvuga alif madda, yaba ari ntoya cyangwa se nini,
uzavuga alif mad. ubwo za fatha alif mad za gutyo, jim fatha ja, za fatha alif mad za, jaza, hamza fathatain an, jazaan. kuri al malaikatu hari abasoma ngo alif fatha lam sukun, iyi ni hamza fatha lam sukun, hamza fatha lam sukun al, mim fatha ma, al ma, lam fatha alif mad لا، الملا همزة كسرائي، الملائي، كاف فتحة كا، الملائكة، تاء ضمة، الملائكة. خلاص. ikindi cya kabiri tugiye kureba, ikindi cya kabiri ahangaha ibi byo ni bisanzwe mu bisoma bisanzwe, nimba ari inyuguti ifite shadda ubibona, nimba ari fathatain urabibona, nta gikomeye hano gihari. tukaza tukagera ahangaha kuri yawma idhin yasduru nasu. urabona iri jambo riri muri hebara, riri mu ibara ry'ubururu. hano icyo uzajya ureba, ujye ureba nubona iri jambo bikigize gute, bikiri mu ibara rimwe, ujye uteranya, sibyo? ubwo urasoma ya fatha sukun yawma, mim fatha ma, yawma hamza kasra'i, yawma i, dhal kasratain dhin, yawma idhin, يا فتح صاد سكون يص، دال ضمد يصدو، را ضمة وهتوزها نغتيراني نون شد. اي ألف نلام نهاقو بسم وفتا را وكيتو يتراني نون شد، را ضمة نون شدارون، يومئذ يصدرون، نون فتح ألف سكون نا، يومئذ يصدرون، سين ضمة سو، يومئذ يصدر الناس. sawa, iki ngiki cyumvikanye. ujye ureba uvuga uti iri jambo riri muri hebara, riri mu mukara, irikurikiye riri mu bururu. ubwo ntabwo ibi ngibi uri buze ngo biteranye n'ibi, kuko ibi biri mu mukara, ubwira iri ryo mu mukara urisoma ukwaryo, nugera aha nabwo iri urisoma ukwaryo. sawa. toyib, tugahita tuza hano naho hari ikindi cya gatatu nshaka ko tureba. urabona hano hari itegeko ryitwa idgham bighayri ghunna, tuzaryiga mu masomo agiye kuzaza imbere nitugera mu cyiciro cyo gusoma Qur'an turangije qaida. hano uraza ukavuga ngo mim kasra ra shadda mir, ra fatha ba shadda rabb, mir rabb, ba kasra bi, mir rabbi, kaf fatha ka, mir rabbika. iri ni itegeko rya idgham bighayri ghunna. nuni sakina igihe wasanze yabanjirije inyuguti ya ra cyangwa se ya lam, uzamenya ko ari idgham bighayri ghunna. so nta nubwo yumvikanisha, ari usoma ngo min rabbika, hoya uravuga ngo min rabbika, min ra wumvikanisha ra. sawa. tukaza inyuguti ifite dhammateni ikurikirana n'indi ifite shadda, uravuga ra fatha ra sin dhamma wa sukun su, rasu, lam dhammatain mim shadda lum, rasulum, mim kasra mi, rasulummi, lam dhammatain mim shadda. nuko nguko usoma. ubwo nubona ahandi hari fathatain na shadda, uravuga fa fathatain mim shadda, fa fathatain lam shadda. sawa. noneho iyo ugeze kuri ahangaha hari Allah, haba harimo alif saghira niko twavuze, kandi uri gusoma uhageze ntabwo ugenda usubira inyuma, ntabwo ugenda usubira inyuma. uravuga ngo nun fatha lam shadda nal, lam fatha alif saghira la, ha kasra hi, ukabona kubivugira rimwe, rasulun minallahi ukabibyimbya, kubera yuko Allah yabanjirijwe n'inyuguti ifite fatha cyangwa dhamma, uravuga Allah, minallahi, ntabwo ari minallahi, sibyo? uvuga la ari igihe Allah yabanjirijwe n'inyuguti ifite kasra, waraayita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, gutyo, cyangwa bismillah. buri usomye ngo bismillah arabakoze ikosa, aravuga bismillah. ahangaha rero naho tuvuga minallahi. so ntabwo ugenda uvuga ngo nun fatha lam shadda nal, lam fatha alif saghira la, ngo minallah, hoya urabanza ukarangiza, warangiza ukahita ubisomera rimwe. twavuze ko hano dusoma fa fathatain mim shadda fam,
hano kuri saffal la yatakallamuna ni fa fathatain lam shadda fal saffal kandi alif sukun ukayibuka lam fatha alif sukun la ukayisoma. Hari abantu benshi numvishe batari kuyisoma. Ahangaha naho ni ibisanzwe. Ubwo ushaka kumenya uko asoma iri somo ryose arebe reviziyo twarayitanze, turaza kongera tunayibahe. kuri ghutha'an ahwa hano uravuga ngo wawu fatha alif saghira wa, sibyo? No kuri tusqa min ni qaf fatha alif saghira qa. Ahandi twabonye ikintu gishya, twabonye iri tegeko rya iqlab. Iqlab bisobanuye guhindura. Igihe nuni sakina na tanwin ubwo ni fathatain kasratain na dhammatain byabanjirije iyi nyuguti yonyine yitwa ba, icyo gihe uzajya uhasanga n'ubundi aka kamenyetso k'akamimu gatonya. Nta gusoma nuni sukun ahubwo uvuga mim sukun. Uravuga ngo mim fatha mim sukun mam ba fatha ba mam ba kha kasra khi mam bakhi lam fatha la mam bakhila. ubwo no kuri la yumbadhan uravuga ngo lam fatha la ya dhamma mim sukun yum la yum ba fatha ba la yumba dhal fatha nun shadda dhan la yumbadhan nun fathana la yumbadhanna. Kuri min ba'di uravuga mim kasra mim sukun. Min bayni as-sulbi uravuga mim kasra mim sukun mim, sawa. Kuri la nasfa'an bin nasiya iyi ayin yarifite fathatain ariko kuko tugiye gukomereza hano munsi ahangaha kuri ba uravuga ngo ayin fatha mim sukun am la nasfa'am ba kasra nun shadda bin la nasfa'am bin nun fatha alif sukun na la nasfa'am bin na sad kasra si la nasfa'am bin nasi ya fatha ya la nasfa'am bin nasiya ta kasrati la nasfa'am bin nasiyati. kuri bidhanbihim uravuga dhal fatha mim sukun dham mutaharatin bi aidi ta kasra mim sukun tim. Nyuma gusoma ibingibi ugeze kuri ta uravuga ngo ta kasra mim sukun tim. Ita yarifite kasratin akugiye gukurikirana naba hari rya tegeko ryo kugira gute ryo guhindura tanwin cyangwa se nun sakina ukabisomamo ugasoma mim sukun ugahita ukora igihekane cyamba. Itegeko ryakirya iqlab. kuri kiramin barara ni mim kasra mim sukun mim kiramin ba fatha ba kiramin ba ukajya wibuka gusoma ziza alif sukuni nimba uyibona ukayisoma. Kuri hum fiha naho ukavuga ha fatha alif sukun ha. Ikateye nimba hari ikindi twavuga. Kuri lahum ma yasha'una, sibyo? Ni mu mategeko ya mim sakina tuzarireba igihe mim yahuye n'indi mim biba ari idghamun saghira, tuzabibigisha inshallah ta'ala. Ariko fata ngo urasoma ngo lam fatha la ha dhamma mim shadda, nakuvuga ngo mim sukun mim shadda. Uravuga ha dhamma mim shadda hum mim fatha alif sukun ma lahum ma ya fatha ya lahum ma ya shin fatha alif mad sha lahum ma yasha hamza dhamma wa sukun u lahum ma yasha'u nun fathana lahum ma yasha'una. Iri jambo mimma urarisoma kwaryo riri mu bururu na Allahumma urisoma kwaryo mim kasra mim shadda mim mim fatha ma mimma. Allahumma nabyo ubwo turavuga ngo kwa kundi twabwiye musoma uravuga ngo hamza fatha lam shadda al lam fatha alif saghira la ha dhamma mim shadda hum mim fatha ma ukabona kwivugira rimwe Allahumma, sawa. Nibingibi rero ngerageje kongera kubereka muri iri somo rya 17. Nubundi reviziyo dusoma isomo ryose irahari. Abantu kubera ubunebwe no kudashaka gufungura video hari igihe usanga atarebye video kandi mu by'ukuri iyo video yari buze kumufasha, wakayireka gutyo akumva yuko ashobora guhita asoma gusa kandi ntago bishoboka. So icyo mugomba gukora rero nimba tubahaye video mujye muyifungura murebe ibirimo. Nimba uzi yuko utarebye video ya reviziyo uyifungura urebe turarisoma isomo ryose. Noneho ningi inshallah ta'ala ibingibi tubabwiyeho ukagerageza kubyitondera. Jazakumullahu khairan. Allah bishimire kandi abongerere ubumenyi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.